Muraho mwese wowe ubasha gukurikirana video zanjye nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe channel yanjye ni La Rose Care nkaba ngushishikariza kuba wakora kuri subscribe ugakora share ugakora like ugakora comments byashimisha cyane mbere na mbere reka maze nshimiye Imana Imana niyo kubahwa Imana niyo gusengwa nihasingizwe Imana yanjye Imana ishobora byose Imana y'ukuri Imana y'umukozi w'umuhanga Imana yaremye umuntu mu ishusho ryayo ikarema ibiti ikarema isi n'ijuru ikarema ibiti bizatunga abantu ikarema n'ibyatsi bizagutunga bizavamo ibiryo bikavamo n'ibizatubeshaho mu gihe twarwaye Imana rero niyo kubahwa Imana ni Imana Imana ni Imana byemere ntubyemere Imana ni Imana nawe urebe iyi video niyo ibyo uri bukoreshe byose ujye ubikoresha uvuga ati ibi ndi gukoresha biri mu mbaraga z'Imana Imana yaremye ibyo byatsi ngiye kubabwira Ni Imana yaremyemo ubushobozi bubirimo. Wijya ku bapfumu ujya gushaka yo ngo bagupfumurire. Ahubwo menya ngo numvishije iki reka ngikoreshe ndebe ko ikibazo mfite kirangira. Ibyo byatsi ngiye kukubwira cyangwa icyo giti ngiye kukubwira kigiye kugufasha. Ni Imana yakiremye. Niyo mpamvu nujya no kugikoresha ujye ubanza Imana imbere Imana ibanze ibyo ugiye gukurikira bikurikire. Sibyo aho Imana ibera Imana nta kintu Imana itagukorera wowe upfa kuyizera hari abantu bavuga ngo ibyo se si iby'ubupfumu biki kuki ujya kwa muganga wajya uguma mu rugo ukabwira Imana ikagukiriza mu rugo kuki ujya kwa muganga ukanywa imiti yo kwa muganga ya miti yo kwa muganga rero ngumenera akabanga iva mu biti iva mu byatsi kubera yuko upinga ibyatsi ugapinga imbaraga z'Imana ziba mu byo byatsi Musongere kujya kwa muganga ngo baguhe imiti uyimwe. Musongere kunywa ibinini nubwo ari amarari uzigumire mu rugo uvuge ati pofuye ntazuka mana unyirize hano. Ni Imana yaravuze ati nguhaye ubwenge nubura ndaguta. Si Imana mu imirimo Imana ifite ni umwanya wo kujya kwita ku njiji zitazi ngo narwaye reka njye kwa muganga. Niyo mpamvu wowe upinga nimba utazi ikintu cuceka. Nimba ntacyo uzi reka abandi bifitiye akamaro bafite n'ikibazo reka bivure bakire ubundi baca umugani mu Kinyarwanda tutarani guhagaramye agira ngo ijuru riri hafi wowe ufite amahoro umubiri wawe umeze neza nta kibazo ufite ntabwo urajya kwa muganga bakubwire bati ntacyo urwaye kandi ubaba sibyo umunsi byakubayeho ntabwo uzongera kuvuga ibigambo uri kuvuga ikindi wowe uvuga ibyo utazi ushobora kuba unavuga n'ibyo uzi kuko uri umurozi avuga uti yenda runaka namukoreye naye umva ino video arakira atagiye no kuyivuza atagiye guhangayika atagiye no kubapfumu bamupakizemo ibindi urukumva rero wowe uzuvangira abandi reka abandi bibafite umumaro babikore abamaze gukira ni benshi urukumva naho uvuga ngo ndi kuvuga cyane waretse kubyumva uri kubyumvira iki Nimba udategereza kumvuga ibigambo byinshi waretse kubyumva kumva ibyo abandi bavuga dukeye. Jyewe rero ngomba gutanga umuti. Nta wuvuga nta mafaranga umaye nkaherezo abawukeneye. Abawukeneye ni benshi cyane. Benshi cyane. Rero wowe urambirwa n'uko mvuze hari abandi bakeneye kumvuga sinceceke. Sibyo? Rero mbabarire rero wihangare niwumva ndi kuvuga byinshi uhita ukanda ukansoringe ujye ku zindi video. Sibyo? Wowe kuguma wumva uri kuvunwa nanjye hoya nimba uri kuvunwa nanjye ni kuvuga ngo ibyo mvuga ntabwo byagufashije ibyo wabireka abafite abazi ko hari icyo bibafashije bakabikurikirana ko bahari ntabwo ngo uhatirije kunkurikirana hoya ntabwo ngo uhatirije ni wumva ibigambo ndi kuvuga biri kugutera iseseme bireke ujye ku bandi batari mu gutera iseseme ureka abandi bifitiye umumaro babikore bafite ibibazo imana batabara Sibyo nagiye kure rero kambaza nisigure ku bantu bose banyandikira mu message mbabarire ama message mfite ni menshi mbasabye imbabazi kuri WhatsApp yanjye ndabizi ko ari abantu benshi cyane ntarasubiza barahari pe mfite nk'abantu 330 bamaze mfite message nzi neza ko ntarasubiza ariko ntabwo byoroshye kubasubiza bo Iyo ngiye kubasubiza mpera kuri wa wundi wa nyuma kuko ntabwo wowe wanditse ako kanya nahita gusubiza hari abandi banditse imbere yawe mbanza kuri babandi ba nyuma babandi
nanditse mbere nkazamuka gucya ku murongo usubize sibyo mumbabarire rero nimukire ngo ntabwo mba nabyitaye cyangwa message zanyu mba nazisuzuguye hoya ndagerageza ngasubiza bikageraho bikambana byinshi nkabaza nka parika nkakora ibindi sibyo ariko si uko mba ntabizi ndabizi aba message yanyu yose ngomba kuyasubiza sigaye ndyamba nka saa saba z'ijoro ndi gusubiza ama message yanyu sibyo n'izindi ziba ziri kuri message isanzwe hari nandi ma message mafite abari kuri message isanzwe itari kuri WhatsApp nazo nkagerageza nkasubiza nka balancing ikintu na ma telefone yanyu nawe murabizi sibyo nabaro kubirengagiza site play mumba bari ntagirundakarira ndabizi ko ibyo muba munyandikira biba bikenewe ko bibona ibisubizo muba munakeneye ko mbasubiza pe ariko mumba barire ntabwo mba nabirengagije ngomba kubasubiza mwese sibyo murakoze rero mwese ndabakunda kandi iteka ndabasengera imana umuntu wese ukoresheje umuti wanjye imana imukiza ntabwo ari njye ukiza imana niyigukiza n'ibyatsi n'ibiti navuze wakoze wakoresheje nabyo bigakurikira kuko biri mu mbaraga z'imana biri mu bitangaza imana irema okay ngiye rero kubahereza umuti uwo muti rero ntabwo muzajya kugura nimuzajya mu bapfumu ngo mukujya gupfumura oya ndashaka mubahereze gutya turi kurebana kandi ni ibintu muzi hari igiti cy'ikahwa ntega amatwi neza igiti cy'ikahwa hari umuntu utazi ka okay hari abazi abanywa ikahwa mu cyayi iki ariko cya giti kiba gihagaze igiti kihagaze gifite amababi gifite amashami gifite amababi ya gifite indabyo gifite na za mbuto ni kiriya giti mvuga sibyo noneho rero kiriya giti ndi kuvuga mbere yuko nkubwira umuti aho rwumvane kiriya giti gifite imiti myinshi cyane guhera ku muzi ni umuti kurikiraho igiti cyayo ni umuti kurikiraho amababi yayo ni umuti kurikiraho indabyo zayo ni umuti kurikiraho imbuto zayo ni umuti narababwiye bari abaruzi ntabwo mbakunda bica rwazire y'abandi bica umunezero w'abantu niyo mpamvu uzajya nshaka utuntu ntubabwire ntabwo imana yakuremye kugira ube kubabare ahubwo imana yakushize ku isi kugira unezero ariko abandi bantu bigo mu munezero w'abandi ugasanga nibo benshi ngiye kukubwira tumwe mu mabanga y'igiti kiki cy'ikawa kwa kundi aba umuntu ashaka kugwereza ibintu bibi hari n'igihe umurozi afata ibiryo agiye kukugaburira agatongeramo hari imiti agashiramo akaba yakugaburira ibiryo bitari bwa burozi bukwica mu nda urukuntega amatwi butari bya birozi biri bukurye mu nda ugire gutungure n'ibibazo akakugaburira ubundi burozi agatongera ukabirya wamara kubirya ugatangira kubona imyaka ngiri kuri inyuma ugatangira kubona wagiye ku kazi barakwirukanye bya biryo wariye yabishizemo uburozi bwe yatongereye ukahita ubirya ibibazo bigahita bikuvukira wowe mu mutwe w'abantu benshi bazi ko abarozi batanga ibirozi by'ibitamikano bikazakurya mu nda bikakwica hoya hari n'ibindi batanga bikakwangiza ubuzima kugira bigusiye cyangwa bikohereze akabikugaburije ukagenda ibuzima bwawe ukagenda buyoyoka buyoyoka ngiye kukubwira umuti nujye hano ukaba umuntu utari kumushira amakenga umutima wavuga uyu muntu sinjya mushira amakenga isaha n'isaha ashobora kungirira nabi genda ufate igiti cy'inani cy'ikahwa ufate igiti nikiba gihagaze nka gutya gutya ukokoreho igiti cyayo ufataga aganani gatoyo ufata icyuma kubiteho gutya agati ko mu imbere apani gishishwa agati kano gati kareba kafashe nyine usosoro yo gatoyo ugafate useseke mu ryinyo hano ugafate ugaseseke mu ryinyo hano ugaseseke mu ryinyo mu kijiko ugende iwiwe naguhereza nubwo mwaba muri kumwe naguha ikintu kirye kagati washizemo karimo hano
niba ari ibintu bibi yagushiriyemo bihita bimugarukira ibintu byose yatongereye kuri wowe bihita bimubaho urumva aho Imana ibera Imana igira imbaraga mu bintu mu biti yaremye mu byatsi yaremye byari nta n'ikintu na kimwe wowe fata ibiryo wirire kagati kari mu ryinyo byabi ni yatongereye ashaka kubiguha ashaka ngo sima bwawe bwangirika kwangaze akugira ate ibyo yifuje nyine byatongereye mu iyo miti byo ya magambo yatongereye nibyo yabushakagaho birahindukira Imana ikabimuha urukumva ibyo nibyo bitangaza by'igiti kiki kikaho ikindi gitangaza rero kiki giti kikaho ni kiki wowe umuntu ugize gutya hari abantu hari abarozi biba bandi inyenyeri ukunyumva hari abarozi biba abandi inyenyeri umuntu akagenda akajya kukurogesha babaza haba umurozi ajya kukuroga atabonye amazina yawe cyane amazina yawe yombi n'ababyeyi bawe bombi akareba inyenyeri yawe akahita avuga icyo uzaba akahita avuga uriwe akakubwira buri kimwe noneho wa wundi wagiye kukurogesha yamaze kumenya ko ufite inyenyeri hari abantu benshi cyane bashinzwe kujya kubariza abandi ubuzima bwabo bw'ejo hazaza tuvuge par example uriho tuvugenda ku ruhande rw'abagabo muri kumwe n'inshuti n'umuntu ariko mu mutima we agufitishyari ari kukureba akabona ufite ubwenge akavuga ariko uyu muntu nakomeza gutya arangirana cyangwa aragera aho nanyobora cyangwa bizageraho yenda abe umuntu ukomeye kundusha urukumva okay ndakora iki uko ryamye bimurya uwo ni umudayimoni w'ishyari w'igomwe riza mu gutwi rikamwongorera okay yaba nta buroza afite ahita ajya ku mupfumu ujya kubaza ubuzima bwawe kubera ko muba muziranye ntabwo umuntu wakuruta kuzi akuroga mukunyumva umuntu ukuroga ni umuvandimwe wawe umuntu ukuroga ni nyogosenge umuntu ukuroga ni nyokorome umuntu ukuroga ni n'umubyeyi wawe hari igihe satana mutera akakuroga ugasanga imiryango do isubiranamo gutya amanywa n'ijoro ikarogana kandi warozwe n'umuntu wo mu muryango wawe biroroshye cyane kuba byagufata kubera iki aragufite wese azi amazina yawe azi isoko na nyoko azi igisokuruza cyane arabijyana bamara kureba akaba keta amubwira ako kanya akahita avuga ngiye ntabwo ibyo mbishaka ndashaka umunkorera ibi n'ibi urumva waba udasenga bikagufata ugasanga ubayeho ntacyo uri cyo ukoze kuri iki biranze ukoze kuri iki biranze ugiye aha biranze ariko se ndakora iki uriho inyenyeri yenda tuvuge avant wari ufite inyenyeri yawe yari icanye inyenyeri buri muntu wese Imana yaremesheje ibiganza bye afite inyenyeri hari umuntu uvukana inyenyeri yo kuyobora hari umuntu uvukana inyenyeri yo gucuruza agacuruza agakomera hari umuntu uvukana buri kintu buri muntu wese ku isi afite ikintu ashoboye gukora buri muntu wese afite inyenyeri buri wese afite inyenyeri hari ufite inyenyeri y'umugisha hari ufite inyenyeri ariko abenshi akenshi ufite inyenyeri iyo yatse neza iyo ufite inyenyeri kaka y'ikiza itaranyagirwamo ikibi ni ukuvuga ngo ikintu cyose ukozeho kiraza ikintu cyose ukozeho kiraza wagera hano uraho abantu bose bakakwishimira wagera hano ati sawa wajya gutereta akazi ukakabona wajya kuvugana n'umuntu kope zigacamo washaka kugurisha ikintu cyawe ukakigurisha ukadupanga ukagura ikindi kirenze icyo ukazamuka inyenyeri yawe iba yatse ariko iyo bafashe inyenyeri yawe bakayitwikira bakayikwiba abarozi biba abandi inyenyeri umuntu akwiba inyenyeri akajya kuyikoresha ariyo bayibirahereye uzahagarare kuzuba uhagarara gutya kuzuba umuntu agira ibicucu bibiri bigaragara kimwe nicyo kigaragara ikindi ntabwo kigaragara neza noneho
ubundi umuntu agira nk'ibicucu bine ariko ibyo bicucu bine ubibona ibibiri nibyo wapfa kunyenyereza gucyo ubibone ariko ibindi bibiri biboneka sinzi ukuntu nabikubwira hari imbari izuba byinshi ricanye noneho wahagarara gutya atari kwa kundi uhagarara mu masaa sita igicucu gihagaze wahagarara gutya igicucu cyawe kikagenda hariye noneho ugahagarara gutya ukajya ureba bya bicucu urabibona ariko ibyo wabasha kubona neza ni bibiri sibyo bibiri kimwe kiba ari umukara nyine ukibona ariko hari abandi bibwa cya kindi cya kabiri unkurikire neza n'ubu izuba niricana ugende hanze uhagarare atari saa sita burya kera abantu bapimaga amasaha ku gicucu umuntu agahagarara gutyo kuko iterambere ry'amasaha ryari ritaraza ugahagarara igicucu ahantu kigeze ukakireba ukahita uvuga zibaye saa mbiri cyazamuka ukavuga ati niyo kigeze hano aba ari saa tatu kikazamuka kikazamuka wahagarara gutya igicucu umutwe wawe ukawuhagararaho umutwe utawubona umutwe wawe mbese igicucu cyawe ugihagazeho gutya aba ari saa sita zuzuye cyakongera kubirandika gutya umuntu agakomeza abana sibyo noneho wowe rero uyihagarara ari saa sita kiguhagazeho kiburi utangira uvuga banyibye ibicucu byanjye byose oya hagarara izuba riguchaniye noneho urebe bya bicucu byawe bibiri kimwe kiba ari umukara nyine kigaragara buri muntu wese ajya kibona hari ikindi rero cya kabiri nicyo umurozi aza akakwiba araza akagi ubuhagaze utabizi akaza agafata agataka kahandi cya gicucu ki cya kabiri kitagaragara neza akika hasa agafata agataka kaho ku mutwe akahita yigendera umupfumu aba yabumutumye bwa butaka agafata bwa butaka bwahandi cya gicucu kitagaragara ku mutwe wa akayora agataka akamushira iyo ka gataka yakamushiriye umupfumu avangamo n'ibindi bakagutwara ya nyenyeri yawe cya gicucu cya kabiri ntagongera kukibona my friend ntabwo wongera kukibona wa muntu bafata cya gicucu cyawe cya kabiri bakakimuha ariyo nyenyeri yawe agatangira gukoresha inyenyeri agatangira abantu benshi hano ku isi birirwa bakoresha imigisha y'abandi ugasanga umuntu afashe nk'imigisha y'abantu batanu ari kwigendera abo barozi kazi nayisha barozi mwace bucawi mureke kuroga abandi mushaka kandi kazi kuko nako ko kuroga abandi nta mafaranga mubona rero ngiye guhereza abantu umuntu wese uri kunyumva ngiye kugerageza muha umuti atari ujye no kugura mu bapfumu hoya ntajyeyo singutumye mu bapfumu singutumyeyo koresha ibiti imana yaremye birimo ubuhanga bw'imana ubuhanga bw'imana buri mu biti yaremesheje ibiganza byayo bikoreshe ntabwo uzaba wagiye kwica mu byumba by'amasengesho nanjye ndasenga ntabwo mubujije kujyayo mujye gusenga ariko mumenye n'ubwenge wari kugenda ujya kugondoza imana ngo uricaye wowe uri kugusengera wowe warariye ibiryo umeze neza uri kurya amafiriti wowe uri kugusengera uri kuguhanurira yaraye inzara hanyuma uri kujya kugondoza imana uri kujya kuyigondoza ibiki guma mu rugo aho wishimira kubera ko uri kurya ifiriti ureke kujya kugondoza mugenzi wawe ukunyumva uriya akwiye gusengera baba ndi bari muri ka grave wewe ngo ukora probleme tungo krizi iranyishe ndi kubona ibintu nari mfite ngo biri kugenda bihomba oh reka njye gushaka kumenya amasengesho asengere reka kugondoza mugenzi wawe ufite iwawe uratuye uri nyiri cyondo mugenzi wawe arakodesheje ni kujya kumubogaho ngo ndi kubona ubucuruzi buri gupfa ngo none mbigenze gute nubwo atagusubiza ariko arakureba akabona iyo ugiye asigara yitotombera imana ngo ariko mana nk'ubu abangaba ngiye niki nagukoreye iki imana kuki udashobora kumpa iwanjye nanjye wewe utumye umunyamasengesho yicuza nanubwo imana yagusubiza iravuga ati nk'uyu ntiyaraje kuboga imbere y'uyu muntu atumye uyu nayo yibuka ko nta cyondo afite atangiye kunyishuza urumva mujye mumenya ubwenge ngiye kubahereza ibintu imana yaremesheje ibiganza byayo ubikoreshe urukumva
urikumva ku kazi ni wowe ufite ibibazo akazi nta kufite urajya kudepoza bagutaye ibintu uravuga bakavuga se nkuyu wamuha kazi we aba yasaze pe kandi ufite nana amadosiye yawe ari complet ameze neza ufite CV nziza wize ku bigo byiza ufite ubwenge uzi kuvuga indimi zose zishoboka ukoze interview ubonye ko watsinze abayobozi bakayagumye rwose wowe mu bantu batsinze urimo pe chunga sasa batakwita bakabwira mutahe tuzabahamagara chunga nawe ntibakaguhamagara ukajya ahandi ari ubwo buzima ukaba wariza ariko monshe nakazi kubukrina ukakabura sibyo ibyo byose nibyo nshaka kukubwira jyewe abantu ni babi mu bandi umuntu akaza agatwara ikiza warufite ikindi urashatse no kuvuga ngo urashatse umuntu akaza akareba unezero mu rugo rwawe rura rugo ntazaruramba akagenda agatekinika ibyo tekinika ugasanga umugabo araguhunze nimba uri umugabo umugore arakwanza atangiye kuguca inyuma ibibazo bikavuka no kuvuga ngo hari abantu baza bakiba abandi nyenyeri bakayikwiba cyakiza warufite kikagenda ukabaho utashoboye kuba wahamana ikintu ya migisha ikaza yenda imana ikagukorera ubukwe ukabona umugabo mwiza cyangwa umugore umugabo ukabona umugore wifuzaga mwiza ariko cyakiza ubonye ntubashe kurambana nacyo ntubashe kugira gute kurambana nacyo uranyumva icyo kintu waba wabonye ibyo byiza cyangwa wagize urugo rwiza shitana kaza cyangwa baba nani nyine bariya abuzukuru ba shitani bambura abandi imigisha babambura inyenye akazaga gukura he ya nyenye kubera ko yanabikoze cyakintu urakibona kubera ko ari igeno ryawe ariko kikahita kikunyura gutya mu myanya y'intoki nimba ari rwa rugo ukoze ubukwe bw'igitangaza abantu batashye ubukwe baranezere barariye baranyweye ati nta bukwe bwiza bwabaye nk'ubu umaze amezi atatu mu rugo anatanu umugabo atangiye kuvuga wowe wa mugore we sinkwiye kuba ndi kumwe nawe ubundi ni gute nagushatse kwanza urukumva none se yagushatse atakubona nukuvuga ngo inyenyeri yawe barayibye igeno ryawe riraza ari gusanga ariko ntabwo uri gumana ikiza kikujeho ntabwo ugomba kubana nacyo kiragucika kikagenda niba ubyaye umwana si umugisha numenye ukuntu agucitse niba ari umwana w'umugisha arapfa hagasigara cya kindi kirumbo kizagufatiraho umuhoro ati bite byawe vye bite byawe mada ni ukuvuga abantu biba abandi inyenyeri akakwiba inyenyeri akajya kuyikoresha nawe rero ngiye kuguha umuti rero ni uwuhe nakubwiye igiti cy'ikahwa ni umuti ndi kubikubwira ntabwo nshaka kwishimisha mu mavideo cyangwa bimwe bavuga ngo views se bakwishyura angana ko nta mafaranga aba mu byo by'amaviews mwiruga muri bintu njyewe umutima wanjye gusa mba numva nshaka gufasha ikiremwa muntu mbeho mfite uwo ngomba gufasha abo ngomba gufasha nubikora waruhangayitse uremerewe agatuza kenda kumeneka ukoroherwa nubwo utampamagara uvuga uti wibuke ko naguhaye umuti yenda imana nayo ikakuvura ugakira uvuga uti reka basi muhamagare mwoherereze na secret ariko imana njyewe imana izampemba ntabwo nkeneye kumpemba nugira umutima wa kimuntu uzamemba nutawukira nta kibazo imana ibanze gukize sibyo igukize genza ibyo nkorera ndabizi nkorera ko imana igomba kuzampemba umunsi wanjye wa nyuma wo gupfa nicyo kintu ndi gukorera nteganya muri gihe umutima wanjye sibyo harimo inzira ebyiri wakoreshamo iriya mizi y'iki yikahwa ufata imizi y'ikahwa ukayifata ukayitogosa sibyo ukoga inshuro zinga inshuro eshatu
iminsi itatu mu gitondo sa nimugoroba mu gitondo nimugoroba mu gitondo nimugoroba iminsi itatu icyo kibazo kimeze gutyo kikwambura ibyiza warufite kintu cyo inyenyeri yawe batwaye iragaruka wakora ikintu gatuza genda ufata imizi y'ikawa uyisekure ivamo gafu sibyo ako gafu gake ushire mu mazi muri litire ebyiri amazi ashyushye wayashize mu kintu ushire muri litire ebyiri utereke hariya ya amazi yawe washize mu muti fata andi mazi asanzwe woje bisanzwe uke numara guke fata ya amazi uya gira akazu yazi uko bishaka aba yanahindutse kubera ya amazi ashyushye uhere hano mu mutwe usuke hano mu mutwe amazi amanuke iyo woga umuti ntago bazamura gutya manura gutya unavuga uwakoroze yaravuze nawe ujye uvuga ubwira imana uvuga iti mana ni wowe niringiye mbere yo kuwoga ayo mazi bazubwira imana mana ni wowe niringiye nta yindi mana mfite nkawe ni wowe imana y'ukuri nizeye ni wowe imana mfite imbere n'inyuma ibi kigiti uyu muzi ikahwa ni wowe wayiremye mana kuba warayiremye ukayishyiramo umuntu ungana gutya gye nizeye ko wankiza kuko wawuremye imbaraga wakoresheje mana ndagushimye rero ngiye gukoresha uno muti mana aba ari wowe ntaba ari bye ahubwo aba ari wowe nkuko waremye kino gitu kagishyiramo imbaraga gikoreremo mana fata ya amazi woje ndikukubwira gute fata ya amazi woje umanura uvuga mu izina rya Yesu utokesha pepu umuntu wakwibye inyenyeri uyigarura ngaru inyenyeri yanyu ngaru imigisha yanyu mu izina rya Yesu tokesha pepu za shetani bale barozi banenda kuroga baravuga nawe vuga ugarura ibyawe garura ibyo ufite confidence imbere y'Imana ubwira Imana mana ijyanje ndabigaruye mu izina rya Yesu Yesu ukiza byose ugatanga ingero z'ibyo Yesu yakijije ma Yesu wakijije Lazaro wavuzuye Lazaro amazi iminsi ine mumva wazuye wakijije ababembe wakijije impumyi wa nyagasani Yesu ndakwinginze kuriya wafashe abantu umubembe ukamwinjiza mu mazi Betsaida agakira akavamo yakize nanjye ya mazi ndashaka ngo anyoze aya mazi n'uyu muti nashizemo urimo ibitangaza bw'imbaraga z'Imana ndashaka ngo angarurire inyenyeri yanjye angarurire ibyanjye nabo angarurire ibyanjye nibwe n'abagome n'abadayimoni na shitani ukomeshe ukumva woje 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 Yesu keho uhita wumva ko hari ikintu kikuvuyeho hari ikintu ugarukanye ubikore iminsi itatu gusa ntago nkubwiye ngo ibyumweru iminsi itatu inyenyeri yawe pa wa murozi waruzi yuko inyenyeri ari kuyikoresha yibunza itimuva ikakugarukira ukongera kandi ukaka bushya ariko ako kanya uzajya gucuruza bigende uzabwira umuntu rero nguza bino ntabwo ni ijambo rivuga yego ntaho yirimo urukumva nyenyeri yoyongera igacana ya mikoshi yose bagutayeho niho imana yitwa imana imbaraga z'imana imana yamenye ko ku isi hari abantu bazagirira n'aba bana nayo itanga imbaraga mu biti yaremye ihereza abantu ubwenge bazavura abandi wowe rero gupinga bubyihore ntabwo ngutegetse ngo ubikore ariko hari abababaye babikeneye wowe ubipinga si nkwitayeho ahubwo jyewe nitaye kuri wa wundi ukeneye ubutabazi kuko abantu benshi bamaze gukira barampamagara bakanshimira bakanyohereza ama message n'ibyumba nkeneye mwese rero mukire mu izina rya Yesu sibyo nuko kukubwira ngo igiti kikawa kirimo ibintu byinshi singwaye muti ukugarura ndeka noneho nguha kandi igiti kikawa gifate ba cya giti kinini nyine igiti gisanzwe igiti ikawa ibimeze gutya ufate cya giti kikawa ugiharure neza kibi ngo ni nyine inkono
nubwo bakubwira ngo aharaha ahanjye ni mu barozi badanje cyangwa ugenda na ya nkoni yawe iri sample bagira ngo ni nkoni isanzwe nta murozi wakoroga niyo ugeze ahantu ya nkoni ufite hari abantu babi bagiye kuza kugusanga bakugirire nabi uhita wumva amajwi ari kukubwira haguruka wigendere ukagenda babantu bakahagera wagiye bari baje kugira nabi ukahita wigendera bakaza kugushakira kandi niho wari uri koko ariko bakakubura ndavuga se uyu mugabo anyuze uyu muntu anyuze hey nibyo bitangaza Imana irema mu biti yaremesheje ibiganza byayo akandi kamo bo barakubwiye ngo muri karagace bararoga ninyoni itambutse barayiroga ikamanuka witinya kujyayo uretse nkubwira kandi genda usorome za mbuto imbuto z'ikahwa mbisi mbisi nizo ndi kukubwira ikahwa mbisi nubwo zaba zihiye ariko uzisorome ariko zikiri ku giti atari za ndi zitonoye zigiye gukora kafe yo kunywa soroma za mbuto z'ikahwa fata utunani dutatu udukahwa dutatu ushyiremo umufuka uranyumva igendere barakuroga bakuroge bakohereze ibintu bongere n'ibindi habe n'iki kiri bukugereho noneho uraza kuva numva aho hantu uzakora mu mufuka ukuremo twadukaho washizemo za mbuto z'ikaho nuzireba gutya ugasanga zabaye umukara ni ukuvuga ngo uba wahuye n'abarozi kweri bwa burozi bwa tari bari bakohereje bw'imbaraga kabisa ushobora no kukurituruka itupfa za mbuto zihita ziba umukara nuzireba ugasanga ntago ari umukara cyane nta nubwo zisa uko wazishizemo zimeze nk'aho zijimye ni ukuvuga ngo bakohereje uburozi ariko ntabwo bwari grave bwari mwayene urukumva umenye uti nta na kamwe kagufata ni ukuvuga ngo twa tubuto dutatu turwana n'ibyo byose baguma bakoherereza imana niho ibereye imana urukumva imana ifite imbaraga mu buryo ibi biti byose mureba bifite ibisobanuro bifite icyo bivura na ba barozi baroga wibwira ko babivana mu nyanja bagerayo babivana mu ijuru si babivana aho utagera babivana mu biti abadayimoni baraza satana araza n'abambari be bakabahongorera ati fati buvangire utongere runaka aramera gutya niba uhakana ko bitabaho banza kwanza utekereze niba uhakana ko ibyo mvuga bitakuvura banza wicare wibase ujya kundoga akoresha iki bigenda gutubaza ukuri uriyo fenomene kugira ngo umuntu afata akantu avange n'akandi abihuze avuge bikubeho mutari kumwe bigenda gute izo mbaraga rero zirahari n'imbaraga zivura ziba imvuga zirahari wibisuzugura nimba ufite ikibazo bikore nimba hari uzi ufite icyo kibazo mwohereze video imufashe sibyo reka rero ndekera aho ngaho ndumva uwo nabwiye yumvishije kandi ndizera neza ko biri bubafashe mu mbaraga z'Imana.